Ni ibihe bintu bitatu bigora abantu kwemera kuri wowe? Ko ntaba iwacu, ntabana na mama na papa, ko ndi umukinnyi ukaze. Umukinnyi iki? Basket. Reka genda. Yeah. Iki ni iki? Ko ndi umuntu uri loyal. Ni irihe jambo rikomeretse wigeze kubwirwa n'umuntu, like muri uru rugendo rwawe rw'umuziki? Hari umuntu twigeze kujya kuganira rimwe, kumusaba ikiganiro kuri YouTube. Icyo gihe nari mfite nese EP. Ewan aradufesinga, atubwira ko nta kintu mfite naganira nawe. Bomboclaat. Yeah. Rahira nta makuru afite. Nihe funniest memory yawe mu bwana n'ubu ngubu wibuka ugaseka? Nigeze kujya kuvumba mu bukwe, nciye ahantu mbona igikamyo gipakiye abantu bagiye mu bukwe, ndaparama. Baranjyana. Wambaye iki kanzu? Ntabwo nibuka nk'iki nari nambaye, ariko nakunda kwambara utujipo kera. Baranyuriza mu gikamyo ndagenda. Twabaga i Muhanga mu mujyi, njya ahantu twigaho ubwo abantu bahazi ni kure. Noneho mu gutaha nshaka umuntu uzi iwacu ndamubura ngo ntahane. Murakoze cyane. Murakoze cyane namwe.